Ndabasuje mwese abakomeje kudutega amatwi nkomeza kwifuriza kugira ibihe byiza nizera ko muri amahoro aho muri hose nkuko mubibona rero muno ubukwe bwa cyubahiro gasana ndetse na tesi uwibambe aba akaba ari abana ba CGI retired gasana Emmanuel ndetse na general retired kale kayihura aba bose bakaba barayoboye polisi z'ibihugu bibiri bitandukanye aho CG retired gasana Emmanuel yayoboye polisi y'u Rwanda ariko kandi we akaba yaranayoboye intara y'Iburasirazuba mu gihe general retired kale kayihura yabaye umuyobozi wa polisi ya Uganda bwabereye hano I Kigali n'ubukwe bwabaye kuri wa gatanu tariki ya 24 z'ukwa 12 2023 bukaba ari ubukwe bwaranzwe no kujya gusezerana imbere y'Imana nyuma bakaza kwiyakira ubukwe bukaba bwari bwabanjijwe n'imihango yo gusaba no gukwa yari yabaye mu cyumweru gishize n'imihango yari yabereye mu gihugu cya Uganda ubukwe bwitabiriwe n'abantu b'ingeri zitandukanye bwitabiriwe n'abanyarwanda bwitabirwa n'abagande bwitabiriwe n'ababyeyi bose babasezeranye bwitabiriwe na General Retired Kale Kayihura akaba ari we se wa Tesi uwibambe bwitabirwa kandi na CG Retired Gasana Emmanuel uyu nguyu nkuko nabibabwiye akaba yarabaye umuyobozi wa polisi y'u Rwanda ndetse akaba yaranayoboye intara y'Iburasirazuba gusa muri iminsi CG retired Gasana Emmanuel akaba afungiwe muri gereza ya Nyarugenge imageragere ariko muri iminsi akaba yarahawe uruhushya rwo kugira ngo abashe kwitabira ubukwe bw'umuhungu we cyubahiro Gasana guhabwa uruhushya kwa Gasana Emmanuel byavugishije amagambo menshi abantu mu ngeri zitandukanye cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga bibaza uburyo yahawemo uruhushya bamwe bakibaza niba hari itegeko ryakurikijwe mu kugira ngo ahabwe uruhushya rwo kuba yakwitabira ubukwe bw'umuhungu we gusa amakuru aturuka muri RCS akaba ari urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa avuga yuko uruhushya yahawe atari wa mbere uruhawe kuko no mu minsi ishize hari umugororwa wemerewe gusohoka muri gereza kugira ngo ajye gushyingura abantu bo mu muryango we bari bishwe n'abagizi ba nabi ibi byose ariko ngo bikorwa hisunzwe ingingo ya 27 y'itegeko rishinzwe serivisi zigorora isobanura uburyo umugororwa ashobora gusohoka aho afungiye ingingo ivuga uburyo iyo umugororwa yitabye urukiko asohoka uko asohoka mu gihe akenewe n'inzego z'ubuyobozi n'ibindi igika cya nyuma cy'ingingo kivuga ko umugororwa ashobora kwemererwa gusohoka mu igororero igihe icyo ari cyo cyose ubuyobozi bw'igororero bumaze gusuzuma ko ntacyo bibangamiye mu mategeko bibutsa yuko CG retired Gasana akaba ari umubyeyi wa cyubahiro wakoze ubukwe kuri uyu wa gatanu ku itariki ya 23 z'ukwa 12 2023 akurikiranyweho ibyaha bibiri birimo gusaba no kwakira indonke ngo akore ikiri mu nshingano ze no gukoresha ububasha mu nyungu ze bwite turifuriza cyubahiro Gasana ndetse na Tesi uwibambe kugira urugo rwiza turabifuriza kuzabyara hungu na kobwa turabifuriza kuzagira urugo rutemba amata n'ubuki ndabashimiye cyane inicano ibigezweho updates